Hitmana Boneri zari kumembereza muryango wa Sporo cyari umupira muremure arabasiga Oziera ntabwo aririye nibyo imbere izo aratsenga ari wenyine cyari umuntu arakamba kamba Azitsa numuntu narabibabwiye njewe Joakim Odzera Ugandan hunter Omwizi bivuga muhiji mu Kigande Omwizi nubundi ni kinyankore ibyo byose barabyumva abareyo bizagenda bitugango uri muri ivugisha Jadi dawa sama saya bukan apa macam ni. Surat itu nak apa nanti? Anak saya itu nanti. Bihunga jam ni zamu. Surat gira. Awak cina tu buta kan? Jira murukar kau ini nampak teratera. Aksar mana nuai manusia nak penanti? Arasono. Ha ha ha!
abafana umva ariko bayita Sanfilic rekura para munguni buryo muzama rajyanagara mu yibumoso twariko muri file file ziranyeganye gagake gake zira neza rwaziravuga ziti mugira neza barayo muradukirigise iburyo ni bumoza zamu yombere ya sport ya terama ibitego fira niko akazi zishinzwe na fira ni muzabona iri gutanga iguzanye muri banki fira mujye muzishota aricyo zazaniwe fira ntabwo zishanzwe gutwara arwayi kwa muganga muramenye fira ntabwo zajya z'umupira ntabwo fira ari ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa zikundira paro ona ndaravuga ati ibyo ndabiza ifunderesamo fira nayo yanyeganyegera mukundira rayo bibi olala polise ubusa aya nkuko rero ko bimeze kabisa penalti nziza cyane zimwe z'iburayi kubita mu ruhande rumwe rwa ruguru ndajya mu rundi ruhande rw'epfo akaba ari uko bimeze ko gatatu kerbi kergol ona na Rayon Sports bitatu polise kimwe otari ayo munya Cameroon nta mwanya na mutoya ahaye uwitwa muhajiro kwishimira igitego cyo mu byukuri fashe umupira agenda tera za fora ndajya za pireri karaga mu izamu akomeza gutanga ubutumwa aho bita Wanja Mkapa abwira Robert Nyati komeza gahunda ufite yo kuzana muri uwo mujyi mwiza cyane muri iyo karitsiye ya Kariyako abareye hano hari abakinnyi mutapima agatuza katurika rwose katurika ndakubwiza ukuri kubagumana byabagora cyane byabagora ariko uyu mukinnyi ni umuhanga n'ibindi n'ibindi abakinnyi biyice polisi ni abanyamahanga batatu
Ojera, Onana na Luvumbu barayifashe barayikanda barayibamba barayikosora barayishwanyaguje bari banayije ewa barayikumye bya bindi byitwa gukoma ariko ewa kuba bya bindi wajya ngo ni ikinyabwoya barayitondagiye ba ibaba we Rayon Sport Rayon Sport kitanga ubutumwa gye tayo ubwoba imurera ni kitangiye kontera ubwoba eh Kiyovu Sport bimeze bite za musanze muri tayari cyangwa Rayon Sport nkuko president yabivuze twari ikombe ni Rayon niko itangiye kunkanga mwabantu Oyo murindi wabareyo Oyo murindi wabareyo uri mu kibuga no hanze y'ikibuga kutangiye kunkanga aya murindi